Iyi ni radiyo ijwi rya rubanda. Igice cya gatanu ari nacyo cya nyuma cy'urubuga rwa twese ruvuga ku ibarwa agatsiko k'abatekamutwe bibatije abacikacumu ba jenoside yakorewe abatutsi bandikiye ONU bayisaba ko ngo yatabara vuba kandi by'umwihariko abatutsi bo mu Rwanda ngo kuko ubu basigaye nabo bahonyorwa na leta ntutsi ya FPR abantu inkotanyi. bahumva iterambere ese igihugu cy'u Rwanda niba kiri mu bihugu kiza ku mwanya wa kane uturutse inyuma mu bihugu bitishimye, abantu ntibishimye kubera ko bafite iterambere. N'ibyo byose aho tugomba guharanira kugira ngo tubashe kuzabigeraho twese. Nibyo iyo ni ibyo byazaza kuri deba ikurikiyeho ikindi gihe kandi uyu munsi twavuga kubyiriya nyandiko ariko nyine buri gihe iyo tuvuze ikibazo cyo mu Rwanda kubera ko wa mugani wa Rafinda ari ibibazo by'ibihekane kandi byose biba bicamikiranye, hari igihe umuntu abura ukuntu abisobanura, umuntu abura ukuntu asobanura ikibazo kimwe kuri kimwe. Naho ibyo navugaga by'urukundo n'Imana, nzi ko abanyarwanda twese twemera Imana, ariko baranavuga ngo n'Imana ifasha uwifashije. Hari naho bajya bavuga muri Bibiliya ngo umuntu nawe kubita urushyi ku musaya umwe uzahindura undi musaya umuhereza kubiteho, ubwo rero nuzabikora uzavuga ngo nakurikije Bibiliya. So ibintu byose nicyo navugaga, ari igihugu gifite amategeko ku buryo umuntu wese yaba agomba kutaruta amategeko. Aho ngaho burya hari ahantu abantu bagera kuri deba n'umuntu yavuga ikintu akavuga utiriya ni ibyo umuntu yivugiye, ariko ikibazo cyo mu Rwanda nuko nyine uko babyubatse kandi nabyo turimo tuvugaho, usanga babyubakiye ku bantu bamwe cyane cyane abatutsi. Ubu n'umututsi wahunze udashobora kujya mu Rwanda, ariko akaba yumva yuko afite iyo privilege ko ari umunyarwanda, akaba yumva yuko ayifite nako ko ari umututsi nubwo ari hanze yahunze ubutegetsi bwabo, ariko kuba ko ari umututsi we akumva yuko hari ikindi arusha abandi banyarwanda bahunze. So icyo ni ikibazo gikomeye rero, ku buryo kugira ngo nyine kizarangire bizaterwa nuko ikibazo politike kizaba cyarangiye. Ngiye mbona aricyo kibazo gihari cyane gituma hari abantu bumva yuko bafite ukuntu bateye kuruta uko abandi bateye. Ndumva aricyo nabivugaho. Dusigaye ndabona hasigayemo abantu 6, niba abandi bagize ikibazo cya tekinike simbizi. Daniel Mukanya yari yazamuye akaboko ariko ndabona yavuye kuri video. Yego navuye kuri video ariko ndahari kandi wari wazamuye akaboko rero ijambo ni ryawe, nuko nagira ngo mvuge gusa kuri iryo Silver yari yavuze. Murakoze kumpa ijambo nanone. Nagira ngo ngire icyo mvuga kuri ibyo Muzehe Yohani yaravuze agira uti abahutu nabo nibandike. Nge ndatekereza ko tutari mu irushanwa ryo kwandika hagati y'abahutu n'abatutsi. Ari abahutu bakwandika, ari abatutsi nabo bakwandika, ahubwo ikibazo ni ibyandikwa, byaba ibyandikwa n'abatutsi byaba ibyandikwa n'abahutu. Ntabwo dukeneye kumva uruhande rumwe rwandika akababaro karwo, urundi narwo ngo rwandike akababaro karwo, ahubwo ikintu gikenewe ni ukwandika akababaro ka bose, akababaro k'abahutu, akababaro k'abatutsi, akababaro k'abatwa, akababaro k'abanyamahanga bari mu Rwanda. Yewe niyo katakwandikwa, ako kababaro katakwandikwa n'abo bahutu cyangwa n'abo batutsi, yewe wenda kakandikwa n'abanyamahanga, ariko kakandikwa uko kari, atari ukuvangura, atari ukwishyira imbere. Ngewe by'iyo barwa rwose nabonye ari ibintu byo kwishyira imbere, ntabwo ari ibintu byo kwandika akababaro k'abanyarwanda. Icyo nicyo dukeneye. Dukeneye ko abanyarwanda baba abahutu baba abatutsi baba abanyamahanga twandika akababaro k'abanyarwanda muri rusange,
aho kugira ngo byitwe ko abantu bagiye muri competition zo kwandika utubabaro twa groupe zimwe ethnique no kwandika ibibazo by'ubwoko bumwe. Ngewe nuko byumva, nuko nagira nuko nabivuga ku byo muzehe Yohani yaravuze. Murakoze. Urakoze Daniel. Ibyo aribyo byose arahari Yohani nawe ntago mvuga yuko ari wo muti yabonye wasubiza icyo kibazo, ariko buryo umuntu arimo gushaka umuti w'ikibazo hari igihe ureba ku mpande zose, yenda ashobora kuba uretse ko ntago muvugira nawe arahari. Ndabona yarazamuye n'akaboko Daniel, reka muhe Jean, ijambo ni ryawe. Fungura mikoro. Okay, nshobora kuba peut-être ntumviswe neza kuko ibyo kwandika ntabwo ari competition, ariko niyo hari abantu ngenda gukoresha terme bien précis, hari abatutsi ariko hari n'abatutsi b'abahezanguni. Ntabwo ari ugusubiza abatutsi b'abahezanguni, nubwo byavuzwe ko abo bandikira bazi n'ibitekerezo byabo kandi ko ari bafashe dero depart, ibyo ngibyo ntawe bitindaho, ariko abo babashyigikira bo babona reaction zabo, babona ibintu banditse barira batetsetsa, ariko se noneho ba bandi bavugwa, niba tuvuga tuti biriya bintu ntabwo ari competition. Iyo umuntu yanditse akavuga ati dore ukunda ibintu bimeze uko tumeze, irifo kwereka wa muntu ko nawe uri uko mubitumva, ibyo bintu uriya muntu yakwandikiye ntabwo ari byo, kuko hari des voix officielles, hari des voix officielles. Iriya mbona ko ari nka voix officielle. Hari ibikorwa na FPR, ariko hari n'ibikorwa n'abambari bayo bavuga ko ari impunzi bahunze, ariko mu by'ukuri bakomeza gukorana metro, bari ari ijwi rya FPR. Ndivuga igihe twese kugishita ahangaha kuruvuga, hari abantu bavuga ko bavuye muri FPR ariko bakorera FPR hanze. Twese kuvuga ku bintu bya Mutwa Yomba n'ibiki byose, kandi bose babitwa impunzi. Kuvuga rero nguko ibyo byarancitse, kuvuga noneho ko umuntu yandika bakandika ibyo bashaka, ibitekerezo byabo, ariko twebwe turi concerné tukarumira ngo nuko twanga kuvuga, twanga kujya muri competition. Ntabwo ari competition, ntabwo bya competition, ariko abantu b'abahezanguni, abatutsi b'abahezanguni tugomba kubashyira mu mwanya wabo, bakamenya ko hari abandi bantu nabo batari d'accord. Ibyo ntawe bivuguruza ibyo kuvuga bose twe turashaka amahoro, turashaka kumvikana n'umuntu wese, twebwe turashaka ubumwe bwa twese, ariko ntabwo umuntu yavuga ibintu uceceke yongera avuga ibintu ejo bundi uceceke. Noneho abantu bazavuga bati ibintu bavuga nibyo koko, nubwo bari basanzwe babashyigikira, nubwo basanzwe bagira bate, ariko nta impamvu ibaha dute kugira ngo bavuge bati none se ko abantu batwandikiye ibi, izo batwandikiye ibi twanarabafashe twagize, ariko nyamara hari abandi bari inyuma batabyishimiye. Kuki? Ntabwo bazigira bagaruka kuri icyo kibazo, usinota ko abagombye kukibaza batakivuzeho. Ubu gutinya ngo ari competition. Je ne plaide pas pour la competition, ntabwo nshaka competition dans ce sens, ariko ndavuga nti turwanye ibintu by'ibyo ngibyo. Hari abatutsi b'abahezanguni, kuko bishoboka ko bashobora kuba abatutsi b'abahezanguni, abo ngabo tube tubatandukanye n'abatutsi n'abahutu. Kuri rimwe na rimwe ni ibintu kameme bitoroshye, bavuga uti abatutsi n'abagome bakoze bakora ibibazo, bakora ibi, hari abatutsi ariko ibyo bintu batigeze babikora, batanatekereza gutyo, babona ko bagomba gukorana na tout le monde, nk'uko n'abahutu ari uko. Donc finalement il faut ko twumvikana neza terme twagombye gukoresha muri ibyo ngibyo. Jewe rero mbita abahezanguni, il faut kubarwanya comme tel, kandi tukavuga tuti ibarwa ibarwa qui est ouverte, ari ibarwa ifunguye, kwisi twebwe tutayikora.
tugasobanura ibyo ngibyo turi kujya muri bakangaha ngo murebe ukuntu babandika ibi ariko mu by'ukuri murebe ukuntu ibintu bimeze ibintu byifashe uku nguku nabonye muri twari benshi babazi umuntu agasobanura ati ugatanga example y'umuntu ibyo byagira efe bishobora kugira efe no kuri bari abantu baba bandikiwe n'ibindi ariko kuvuga ngo mbayirage kandi ndavuze ngo bigenze bityo nibone n'ubundi yarafashije ndacecetse n'udutsinda igitekerezo n'ubundi yaratangiye kubafasha izakomeza ibafasha ntabwo ari solution numva reaction yagombye kuba ari necessaire reaction ni necessaire guceceka bazakomeza bashekerwe bakomeze kandi n'abandi abandikirwa nabo bazabumva kuko nta wundi uri inyuma uzaba igitekerezo cyawe cyumvikanye ni narangije uvuga uti hakwiye kwandikwa ntabwo ari ngombwa gukomeza kuntuza wenda abandi babitekerezaho reka nisobanuye bishimangiye wabisobanuye bihagije rwose birumvikana Chantal niwe wari utahiwe ndakeka sibyo Alex ya nibyo ni Chantal yewe nagira ngo nunganire Jean icyo gitekerezo cyo kwandika kuko ntabwo umuntu yakirengagiza ndagishyigikiye kuko bamugani bakabona ko ubwo butyoza bwabo ugomba gushobora guhagarikwa n'abantu bakangutse babamenya bababwira ati stop ibyo muvuga ni amahomvu nuko refe bimeze niho muvuganiye abanyarwanda muvuganire abanyarwanda bose mureke kugira akaruhuko ibyo umuntu akapointa koko muretse nyine akayikwiza ko nabo bayikwirakwije ndumva byaba ari igitekerezo cyiza bitabuza ko tugumya no guharanira ubumwe n'ubwiyunge nyabwo bw'abanyarwanda bose muri rusange urakoze Chantal ngewe mbona n'ubundi uretse ko nibyo n'ubundi ugira avantage ni FPR kubera yuko niba abantu baranditse ntago kuvuga ko ibyo bakoze yenda legitimasi twahiriya letere twagomba kwiha legitimasi bitewe n'uburyo yakozwe ndetse n'abari abantu banditse basinyeho harabavuzwemo nka bariya bamara Prosperi barakabariya bari abasirikare n'abandi ntibuka amazina ari ku iletere nanjye ndayifite hano imbere ushobora kubasoma nk'umugore wa Rusesabagina niba Rusesabagina umugore wazi ko Rusesabagina ahigwa n'inkotanyi ngo zijye kumwica ariko ukumva yuko we akiri proud kubera ko ari umututsi w'umucikacumu ubwo umuntu ashobora gushyiraho ikibazo donc umuntu yabivugaho ibintu byinshi ariko ngewe ndabona nyine n'ubundi FPR niyo policies zayo nkuko nakaberewe yavuze ati dushyiramo ingufu kugira ngo bari hanze bakomeze batatane so ni twebwe n'ubundi bigiraho ingaruka kandi no muri ya jambo kabari we yavugaga mu minsi yashize abwira ruriya rubyiruko rw'indobanure rw'abatutsi yarangije avuga ati mugomba kumenya yuko abacitse ku icumu n'ababarokoye turi mu rwego rumwe so ubwo rero nyine ibyo ngibyo bituma abatutsi bose bumva yuko iyo avantage bagomba kwibona bagomba kurindwa bagomba kubona za buruse zo kujya kwiga iyo bagiye gushaka akazi avuga ko ari umucikacumu bagomba kukabona ahantu hose agiye niba agiye no mu mahanga akagenda avuga ko ari umucikacumu hari ukundi kuntu yenda abaterete kurusha uko abandi bibabaho ikibabaza nyine ni uko usanga abantu bari hanze baba barahunze FPR nayo niba ahubwo bari bakwiye no kwita abacikacumu ba FPR ariko bagifite ya ngengabitekerezo ya FPR nicyo kibazo ngewe mbona ahubwo hari n'indi letere nabonye mu minsi yashize ikwirakwira kuri rezo sociale bavuga ukuntu uriya musore uvugira Darufa Umurinzi hanze yitwa Jean Mahoro barimo kuvuga yuko bagombye bandikira ababishinzwe ko bagombye kumukura mu bantu bafashwa na Farije
urumva yuko ngewe iyo abantu bavuga ngo bacikacumu b'abatutsi nako ngo abatutsi bararengana kubera ko ari abatutsi usanga ari ikintu kitumvikana. Ubwo uriya Jean nawe ubwo ni ugezweho kubera ko nawe yabonye ko abahutu barimo gukorerwa akarengane, yego hari n'abatutsi bagakorerwa, ariko yigeze no kubisobanura ntabwo ari ngombwa gusubira mu magambo ye biriya bintu by'uko umuhutu wese uvuze bahita bamushyiraho iriya etiketi yabo yo kuvuga ko niba yari afite imyaka irenze 12 muri 1994 yakoze jenoside, niba yari afite imyaka iri hasi yayo ko yonse ko afite ingengabitekerezo, niba yarataravuka ko yavutse yonka amashereka ari mu jenoside. Yigeze kubivuga uriya musore abivuga ati biriya bintu igihe cyararenze, biriya bintu byari bikwiye kureka kuvuga. Ariko rero iyo ubona nyine hari abatutsi bacyumva yuko ari bakibona muri iriya ngengabitekerezo ya FPR kandi nabo baranahunze FPR, usanga ni ibintu bibabaje n'agahinda. Ninde ushaka gufata ijambo? Uretse ko tumaze n'umwanya munini tuvuga hari kuba tugeze n'igihe cyo gusoza. Ndakeka ko hari igihe cyo gusoza. Ushobora gushyiraho ordre y'ukuntu turi busozeho, keka haramutse hari undi ushaka kuvuga mbere y'uko dusoza, ariko ubu ngubu amasaha yakuze, tumaze kugira amasaha menshi, ibyiza nuko twasoza. Hari ufite akantu gato yavuga mbere y'uko ntanga ijambo ngo dusoze? Okay, uretse ko n'umuntu ashobora gusaba tusebyuma ko icyo gitekerezo twavuze tutakibagirwa ko mbona ari très important. Ngasaba kandi abafite iyo texte ushoboye kuyinyuriza cyangwa mukanyuriza nshobora kuyibonaho, byaba ari byiza. Nanjye ndayisome ndebe, ndazikoherereza mu Kinyarwanda no mu Gifaransa no mu Cyongereza kugira ngo uzabikompare. Waba atayifite nawe Silver urayifite? Bungura mikoro Silver. N'undi utayifite yayisaba, icyo gihe nayimwoherereza niba hari utarayibonye cyangwa abona yuko byamurushya kuyishaka kuri internet. Nayimwoherereza nyuma turangije iki kiganiro, nta kibazo. Genda ikeneye rwose sabase. Okay, nanjye ndayikeneye, nari mfite Ikinyarwanda gusa, ariko yenda n'izindi ari kuzazibona, ariko ndazikoherereza mu ndimi zose. Okay. Ubwo ibyo rero icyo gitekerezo cya Jean nawe uzayimuha. Okay, ngo nawe ntayo afite, ubwo nawe urayibona. Okay, ndazohereza les trois versions. Wenda bazishyira kuri groupe kugira ngo ndazohereza les trois versions uko ari 3: Ikinyarwanda, Icyongereza n'Igifaransa. Bon, ntuza kuri ibyo ngibyo byo kuvuga ngo kwandika, uzafata initiative akandika, ubwo tuzaba tureba ibyo yanditse, ariko icyangombwa nuko ubu ngubu abantu batangira kwidefanda, ndetse no gutangira gufungura amaso bakamenya ko abaza bose bavuga yuko ngo baharanira ubumwe n'ubwiyunge mu Banyarwanda, ko baharanira yuko u Rwanda rumererwa neza, abantu bakamera kimwe n'ibiki byose, ko akenshi ari ukubeshya, ko bigaragara ko ubu ngubu hariho abaharanira ahubwo itoneshwa. Hariho ku isaha abari hanze baharanira itoneshwa aho kugira ngo baharanire bwa bumwe, ngo bavugire bose bagira karengane kaveho, ahubwo bahitamo yuko abo mwarenganya bose, ariko nyaboneka turasaba yuko ngo abatutsi batahura n'ikibazo, kandi bagatanga n'ingero zitajyanye n'ibyo bavuga, ko ziriya ngero batanze uko ari 3 n'ugupapira ntaho bihuriye n'ubututsi, n'ibindi bibazo byateye, n'ibindi bibazo byavutse, harimo n'ikibazo nyine kuri Karasira na Kizito Mihigo, ikibazo cy'uko justement bo baharanira uburenganzira bwa buri wese,
akaba ari cyo bazira. Nike rero bagomba guharanira, aho kuvuga ngo nibamushyikire babashyikire kubera ubututsi bwabo. Ngaho mukomeze tusoze, kora ku buryo dusoza Alex. Okay, mbere yuko dusoza nagira ngo sabe niba kuwa gatandatu w'icyumweru gitaha twazongera tukaboneka tukavuga, hari ikindi kiganiro twigeze gushaka gukora tukiburira umwanya kuri ya magambo yavuzwe na Professor Charles Kambanda kuri radio Ubwiyunge, avuga yuko umuti w'ikibazo cyo mu Rwanda ari ugufata intwaro bagasezerera biriya byihebe by'i Kigali. Noneho tukavuga no kuri COVID-19 mu Rwanda, numvaga nabyo twari dukwiye kuzabivugaho kwa gatandatu utaha. Niba hari n'izindi poe zazavugwa nazo tukazivugaho. So murakoze. Mu gusoza rero ndashaka nari nampuza Kariste kuntu dusoza. Silvier ni ubanza, hakurikizeho Antoine, hakurikizeho Daniel, Jean, Silvier namwanditse kabiri, hanyuma okay, hakurikizeho Chantal niwe noneho nanjye nkurikireho Simoni wowe urangiza noneho kugira ngo unafunge studio. Silvier, ijambo ni ryawe. Murakoze mwese abo twafatikanyije iki kiganiro n'abandi bose bazagikurikira. Gusa ikiri imbere hagati yacu ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange mu mpande zose z'igihugu, mu moko yose, icyo tugomba gushyira imbere kandi kishimirwa iteka ryose ni ukuri. Ni ukuri, burya ukuri nubwo wakuzira ariko nta wifuza kuzakuzira cyangwa se wumva ko azakuzira, ariko icyo tugomba gushyira imbere ni ukuri, ni ubutabera, kandi ni ugushikama tugashyira imbere n'urukundo, ukunda igihugu, tukiyemeza kwitanga mu buryo ubwo ari bwo bwose, kuko burya kugera ku byiza byose bisaba kwiyibagirwa, bisaba kwiyemeza, bisaba ndetse no kwiha igihe bimwe na bimwe ukanabyihorera. Ya bindi bavuga mu Kinyarwanda ngo akababaje umugabo kamurenza impinga, bakavuga ngo ni ifaranga. Natwe koko akatubabaje katurenza impinga, ndetse kanadukure ku buriri two kuryama tubura ibitotsi kubera ko twabuze igihugu, ahubwo duharanire kugira ngo tubashe kukigeramo, bityo tuzubake ya demokarasi nyayo, tuzubake rwa rukundo nyarwo, bwa butabera tuvuga twabuze tuzabubona tumaze kubaka cya gihugu. N'ibyo byose tuvuga turi guharana cyangwa se twifuza tuzabishyiraho mu gihe cyose tuzaba twabashije kwicara mu gihugu cyacu dufite bwa burenganzira, bwa bushobozi, bwa bushake kugira ngo dushyireho amategeko agena abanyagihugu. Ndumva rero ari icyo ngicyo narangirizaho, ariko nanabasaba ya solidarite, bwa bumwe bw'abanyarwanda kugira ngo tuzabashe kugera ku ibyo byose. Imana kandi izabidufashemo, ikomeze ibidufashemo. Ndabashimiye mwese. Urakoze Silvier. Antoine ni wowe ukurikiyeho. Urakoze Alexis. Mu gusoza njyewe ndavuga nti uburenganzira bw'umuntu iyo abonye bubangamiwe akicecekera agaturama, ahubwo nako yari asigaranye barakamwaka. Uburenganzira ni ukuvuga buraharanirwa. Ntabwo umuntu wareka umuntu akomeza kukubuza uburenganzira ufite, uzi ko ufite, bizwi neza ko ufite, ngo uceceke. Ngatekereza rero ko uburyo bwose bushoboka bugomba gukoreshwa kugira ngo abantu bakeneye kongera kugira amahoro bongere bagire ubumwe. Icyo kintu tugomba kugihurizaho tukagiharanira kuzageza tukigezeho. Umuntu wese yagize ubushake ku kintu akeneye, iyo deja iyo desire yakujemo ukumva ko iki kintu gikeneye,
urakirwanirira mpaka ukibonye. Ni impamvu, nta mpamvu n'imwe yatubuza gukomeza gushakisha inzira zose zishoboka twanyuramo kugira ngo uburenganzira bwacu bwongere buboneke. Abavandimwe bavuze bati muri iyo ntambara no kwandika bigomba gukorwa, nibyo koko byakorwa, gusa nanone muri uko kwandika hari uwagize ati muzandike mugire, ariko iyo turi kumwe nk'uku ndatekereza ko ikibazo tuba twize twese kiba kitureba kandi tukagikoraho ku buryo bungana cyangwa se hakurikijwe n'ubushobozi bwa buri muntu. Madame Chantal yakomeje kwinsista, n'abandi twese twumvisha ari byo, ariko numvise ko ashobora kuba ari afite ishyaka arimo agira ibitekerezo bya politiki. Nge ntabwo ndi umunyapolitiki, mumbabarire, nuko mbona ndaza kwifatanya n'abavandimwe kumva cyangwa se gushakisha umuti w'ukuntu twakwigobotora ingoma mpotozi, ariko mu bya politiki nakwivuga ko ntabijijukiwe cyane, kandi nkaba nzi ko turi kumwe n'abantu bamaze kugera kure mu bya politiki, bazagerageza kugirana communication, bakandika iyo baruwa, byaba ngombwa bakatwereka uko bayanditse, ikaba yakoherezwa, wa mugani ntibihite gutyo gusa. Ndashimira rero abantu bose twaganiye kuri uyu mugoroba, bose bagize ibitekerezo, mwese mwagize ibitekerezo byiza, umuntu agenda anunguka n'ibindi mu byo yari afite, ukumva ko bibaye byiza kurushaho, intambara akaba yarushaho kwenteresa abo yenteresa kuyirwana. Nkaba mbashimiye cyane cyane abitanga mu kuyobora, mu kubiha umurongo kugira ngo dushobore kumvikana nta rwaserera yindi ijana. Ndabashimiye rero, murakoze. Wigeze kuvuga ku kintu cyo kuwa gatandatu kugira ngo tuzige ku byo Kambanda yigeze gutangaza, ndumva nta wigeze ahakana, nanjye ntabwo nahakana. Tuzagerageza kuboneka kugira ngo tubiganireho, turebe icyo umuntu yashyigikira. Murakoze kandi muramuke. Murakoze dutwane. Daniel niwo ukurikiraho. Okay, Daniel ashobora kuba yagize akabazo. Jean. Okay. Nanjye nagira ngo mbashimire muri rusange mwese iki kiganiro twagize, kugira ngo duhuze kuko iyo abantu bataganiriye burya ntabwo bashobora mwakumvikana mutaganiriye. Nyamara iyo muganiriye ibibazo tuba dufite bitandukanye n'uburyo twumva ibintu bitandukanye, hari igihe muri ibyo biganiro hashobora kuvamo ikintu kiduhuza, tukavuga twiyemeje gukora iki ngiki tujya imbere. Ibintu rwose ndashimira umuntu witwa Simeon kubera ubwitange bwe, kubera yatanze urubuga umuntu ashobora kugira ngo akagenda agasanga abavandimwe nubwo ataba yabyiteguye. Njye numva bishimishije sabifedimi. Naho umuvandimwe Antoine uvuga ati njye ntabwo bya politiki mbisi bimenyereye. Umuvandimwe n'ubwo turi kuvugana muri ibi ngibi, ariko mu gifaransa nibo bavuga ngo si tu ne t'occupes pas de la politique s'occupera bien de toi. Déjà le fait ko umuntu aba ari impunzi, urumva ça te fait déjà automatiquement ubaye impunzi politique, wabishaka utabishaka. Ugomba gukanguka tukavuga tuti ese tubigenze dute, twakora dute. Niyo nta muhanga wa politiki, ni ubuzima nibwo bugenda budushura mu bintu tunyuramo, kandi tubitewe na politiki. Tukavuga tuti moment donné ntuzi ko umugani wa Kinyarwanda baravuga ngo ukurikirana umugabo cyane ukamumara iki ubwoba. Il est grand temps ko tuvuga tuti
ibi bintu ntabwo bishoboka, reka tugire ikintu cyiza dufatanye turebe ikintu twakora. Ikiriya gitekerezo cy'ibarwa ndagishyigikiye cyane, uretse ko numvise hari abantu benshi bazimo abantu bunenge njya kwibona ndareba niba ari abo simbizi ko maze igihe kirekire hano mu Burayi, ntabwo nakoze politiki mu Rwanda. Hari abantu nagiye menya nka bariya bavuze wa undi wari umujurnaliste niko nari muzi niba ari sisi niba ari ine. Hari abantu nagiye menya pour moi umuntu wafata initiative agakompoza imeze ngiyo ngiyo cyangwa abantu babiri se cyangwa batatu, twese ikazatugeraho tukareba buri muntu akaba afite ubushobozi bwo kugira ikintu yakongeraho, nubwo aba ari phrase imwe ushobora kugira ikintu wongeraho ukagira none tukaza natwe kwishyira hanze bikagira abantu bakamenya ko hari abandi, kandi abo bantu bakira ayo mabarwa nabo bakamenya ko hari abandi bantu batari dakora ibyo bintu cyane. C'est très important. Ntabwo ari competition nk'uko mugenzi wacu abivuga, no, ntabwo ari competition. Twajya muri iyo competition tukazagarukira, ariko tugomba gukumira ikibi. Situkumira ibintu bidutera ibibazo cyane. Abantu bihisha bati twebwe bihisha inyuma y'amagambo abacikacumu bagira ati kandi tuzi ko nk'uko byatangiye rero depart discuter tuti abacikacumu mu by'ukuri bashaka kuvuga abatutsi. Donc hari abatutsi abacikacumu, hari interahamwe, abahutu, gusa twazagira ryari bavuga tuti abatutsi bameze bate, abatutsi bameze bate, ariko muri abo batutsi tuba bameze bate harimo n'abatutsi bashaka amahoro. Ntabwo abatutsi bose ari abahezanguni, ntabwo abahutu bose ari abahezanguni. Abantu rero n'ubwoko ukwabwo tubashyira ukwabo, bariya abatutsi b'abahezanguni bagomba gusubizwa nabo, ariko atari bo twandikira, kuko ibyo bintu byabaye ko ntabwo ari bo tuba twandikira, kuko birasana umuparapeni yo kuba atahigengura. Ariko hari abantu bandikirwa, hari za ONU zandikirwa zakomeje kubafataho nk'urugero, cyangwa ibintu bandikirwa basaba byose bakabibona. Il est grand temps ko n'abandi b'urundi ruhande bavuga bakavuga ati biriya bintu ntabwo ari byo, nubwo mubashyigikira mukagira muti ariko dore uyu nguyu barashyikirwa. Asigaye donc ndagira ngo mbashimire rwose, Imana n'ibinshoboza mu misiko no gukorera donc yake kuzokinyura kwampe n'ubusaza reka ntabwo wabunyoroye, nabonye Antoine nawe dusa n'abahuje, ariko utagira ngo hari abundi ko na Simeon nawe ni ukuri ko nyine atagira ngo namusuzuguye. Donc hari igihe ubusaza bumera nabi, ariko umuntu afite akabaraga akora uko ashoboye, Imana n'ibidushoboza tuzabikora. Hari uriya muvandimwe Sylvain je crois yavuze ikintu cyanshimishije cyane, ikintu cy'urukundo. Tugomba kuba anime mu bitekerezo byacu, mu byo dukora, anime bari ikintu cy'urukundo, tukagira urukundo muri twe. Dukunda igihugu cyacu, icyo turagihuje, icyo gituma turanga tukaba turi kuganira dutya. Naze abantu benshi ntabwo nari bazi, ariko murabona turahuye, ibyo turagihuje. Twongereho gukunda igihugu cyacu, dukunde na bagenzi bacu. Yatanze urugero rw'Imana ati njye nizera Imana, nanjye nizera Imana. Tukamenya ko mu byo dukora byose, mu bitekerezo dufite, ntituyoborwa n'urukundo, byanze bikunze tuzagera ku nsinzi. Ntabwo ari kimwe no kuyoborwa n'amanyanga cyangwa n'imibare mbona itagize ikimaze inyungu zanjye, ibyo ntacyo ntabwo bizatuma. Ndashimira uriya muvandimwe rero wazanye iryo jambo, nanjye numva icyo gihe twayoborwa n'icyo twita l'amour fraternel. Comme du coup nous sommes tous des frères et des sœurs. Icyo gihe rero izo mbaraga ni ikintu tugihurizaho. Kuki gihe ntabwo uzakunda umututsi, ntabwo uzakunda umuhutu, uzakunda umunyarwanda. Soza Soza se wundi ngogera nawe ukirenza iminota, nanjye reka ngereza umunota ndishimye se mutegeko gusoza
uri kwirukankishwa n'iki donc njye niko mbibona ariko datagira ngo nagusuzugura n'ubundi nari ngiye kurangiza nuko ariko atisoza nuko ndagira rwose ngo bashimire rwose ariko ngo kari ku mutima gasesekara ku munwa ayo magambo yose ndi gushaka kuvuga c'est une manifestation interne de l'intérieur ko ushaka kwexprima ibintu ariko nkaba mfite n'amagambo adahagije pour exprimer ibyo ariko murabyumva Imana ubaho umugisha mwese murakoze Chantari ukurikiraho gusoza murakoze Sylvain na Jean bati dukeneye urukundo njye nta rukundo ndasaba kurega amategeko agize atuma nishyira nkizana nta rukundo nshaka ntabwo mbasabye bashyiraho amategeko y'umuntu yishyira akizana afite ziruwaze mu gihugu cye ibindi by'urukundo n'iby'Imana bibe bigiye ku ruhande urukundo hagati yacu nta bantu bajya ku rugamba badakundana ipfa gukundana kugira ngo mugire umugambi umwe burya baba ari urukundo tuba dufite umugambi umwe dushaka ubumwe n'amahoro urwo ni urukundo deje bon ubu rero njyewe nyine nkaba nabashimiye nkabashimira cyane cyane ijwi rya rubanda riduha urubuga rwo kuvuga no gupointa bitagenda no kuvuguruza abavuga kenshi nubwo n'ikiragiro nikirangira nubwo njye mbona amatelefoni amenasanduka buri gihe ariko nagira ubu ndabivuga wenda kugira ngo abanyumva ko barabikurikiye baza kutelefona abanduka babwire ko nta kizanca intege yo kurwanira ukuri nta kizanca intege zo kurwanira ubumwe n'ubwiyunge nyabwo ntashaka intere zanjye ntashaka intere z'umuntu umwe n'iki ntashaka ko buri munyarwanda yishyira akizana akaba hari amategeko amugena akayakurikiza akayumvira ariko nawe yabaho hari umuhotewe ya mategeko agakurikizwa akagira ubu rero nyine nkaba navuga ni tugarutse no kuri iriya baruwa ya bariya ngo bacikacumu ba jenoside yakorewe abatutsi ndavuga nti tuyamagane kuko biriya byose ni byuzuyemo ibintu by'ibinyoma ni ikinyoma kugira ngo bagumye bashyigikire bezore ibyo bita tutsi power nta kindi kibagamije bagombe ko abanyarwanda buri munyarwanda wese n'umunyarwanda uwo ari we wese twumve rero ko ni rwo rukundo njye mbasaba ko tugomba kumva ko ubumwe n'ubwiyunge nibwo rukundo dukeneye umuntu mu Rwanda areke guhonyorwa uhonyowe amenye ko ari umunyarwanda batagomba guhagarara ngo bavugire uyu ngo ari umucikacumu ko ari umututsi ko ari umuki oya ndashaka ubumwe n'ubwiyunge ni leta izandikwe ariko icyo nashaka kubwira Jean ni uko cyangwa abandi bose bariya bantu bandika nk'ariya mapaje angahe abagira inisiyative yo kwandika ni aba batumwe banabihemberwa noneho rero abandi bo muri opozisiyo tugacika intege abandi bakavuga ati ko uyu mwanya nari mbonye ko ari uwo gukora ibi n'ibi ugasanga badafite iyo motivasiyo yo kwandika aho abandi icyo bagamije banabihemberwa ugasanga nyine bafite banabikora vuba igihe cyose yabafata ariko barabihemberwa ariko nyine nkahamagarira abandi tureke nyine abashoboye rwose bamenye ko ari contribution y'urugamba ruriho kwandika iyo leta ni ugukora urugamba umuntu akumva ko yakoze contribution nyine ku rugamba nta kindi mbona kugirango ndashimira abadukurikiye bose bifuriza no kuzagira n'abatagushye ikiganiro kuzakikurikirana kandi bifuza ko bazagira icyo bibungura
kandi n'abo twavuze bose banditse iriya leta ntibazagire ngo ni uko hari icyo tubafitiye kindi cy'urwango cyangwa iki, ni uko twagira ngo tubereke ahantu bibeshye, ndetse banabishoboye bibaye na byiza babikosora, bashobora no kuza hano tukabiganiraho. Murakoze, muramuke cyangwa mwirirwe aho rero yaho muri mwese. Okay, urakoze Chantal Mutega. Nanjye nigenda nkurikiraho. Daniel banze yagiye ariko biragaragara ko akirimo, ubwo naramuka agarutse tutaragenda nawe arasoza, ariko nta kibazo. Nanjye ndagira ngo nshimire radiyo ijwi rya rubanda nk'uko yatangiye ari radiyo educative yigisha. Nkunda ko ibiganiro bizaho abantu bose bagira ubwisanzure kuvuga ibyo batekereza, byaba bihuje n'uwayishinze cyangwa se n'abari gutanga ibiganiro. Ubundi muri iki gihe tugezemo niko n'andi maradiyo yarakwiye gukora, ariko ngenda avuga kuri radiyo ijwi rya rubanda kuko niyo mbona ibyo ivuga ikora ibikora. Mwese rero ndabashimiye, Antoine, Jean, Mwizerwa uri mu Rwanda. Nizeye yuko ubutaha uzaza ukatubwira uko iyi situation ya COVID-19 bimeze. Wowe uranahari. Chantal Mutega nawe Simon ndabashimiye cyane. Ni byiza rwose ko ikintu iyo kibi gikozwe cyamaganwa, tukava muri uwo muco wo guteta ngo buriya ngo ntacyo bivuze kandi biba bikivuze. Kuba barahagurutse bakandika iriya letere bakayiha agaciro, hanyuma yenda hari n'abandi bavuga ngo buriya ngo barayanditse ngo ariko se ngo bivuze iki se, birakivuze kubivugaho nibyo. Yenda hari igihe igikorwa bari bakoze cyari gufatwa ukundi, ariko ukuntu babikoze kuvuga yuko abatutsi aribo barimo barengana mu Rwanda, ngewe nabonye atari byo, nkuko Chantal yamaze kubivuga rwose. Biriya bintu bya Kigali byo kumva yuko abatutsi aribo bonyine bagomba kuvugirwa, ko iyo umuhutu apfuye cyangwa se n'undi wundi nta kibazo kiba gihari, ko atabyo, cyane cyane yuko n'aba bantu bavuze muri ya letere ntabwo barimo gutotezwa. Ntabwo Kizito yishwe kubera ko ari umututsi, ntabwo Karasira ari gutotezwa ko ari umututsi, ntabwo uriya musore Mahoro bagiye kumutoteza buriya kubera yuko arimo kuvuga ati abantu barengana nabo bari bagombye kugira uburenganzira nk'ubwo abandi bafite, ntabwo barimo kumurenganya kuko ari abatutsi. Ibyo rero abantu bose baharanira ko abantu bagomba kubaho bari bakwiye guhaguruka bakabyamagana. Kandi nk'uko Chantal avuze ati icyo shaka ntabwo ari urukundo, nanjye tubyumva kimwe. Iyo ahantu hari institution zigendera ku mategeko, ibyo by'urukundo biza nyuma. Ntabwo batoza abantu ngo nibakundane, ariko iyo hari amategeko ugomba kutarenza, waba uzi ko nuyarenga aguhana, nicyo kiba gikenewe. Naho byo kuvuga ngo abantu ngo bakunde igihugu, n'abariya bicana i Kigali iyo barimo muri ya makarabu yabo babwira bariya bana ngo mugomba gukunda igihugu ngo mukacyitangira mukajya kwica abanyarwanda bene wanyu bari hanze. So hari igihe byose biterwa na sansi umuntu aba bivuzemo. Murakoze rero, ndumva nanjye nizeye yuko abazumva kino kiganiro hari ikintu bazakuramo, kandi niba hari n'abandi bumva bashobora kuvuga ibitandukanye n'ibyo twavuze bakaba bazadusaba ko natwe tunajyaho, ngewe nditeguye. Murakoze. Murakoze, uramuke neza. Daniel uratwumva cyangwa wagiye? Kuko niba utwumva ni wowe wari ukwiye gusoza, wari utahiwe, ariko ubwo twakomeje kuvuga ntiwumve, ubwo wasinziriye. Ubwo ngiye gusoza iki kiganiro cy'uyu mugoroba. Ndashimira mwese bavandimwe mwashoboye kuboneka uyu munsi kuri radiyo ijwi rya rubanda kugira ngo tuhakorere urubuga rwa twese. Ni ukuvuga dukore deba, dukore ikiganiro mpaka ku birebana n'icyari giteganyijwe. Deba ni ikintu cyangombwa kuko umwe ashobora kuba yatekereje ibi ariko akuzuzwa n'undi. Deba ituma abantu buzuzanya cyangwa se bareba ukuntu bareba mu cyerekezo kimwe, cyangwa se bakumva naho bataniye
ku buryo bugaragara. Donc ndabashimiye cyane kuba mwebwe muri mu bantu batinyuka kuza muri za deba kuri radio, kubera yuko hari n'abandi bose baramenyeshwa bati buri muntu wese aratumiwe, ariko bagatinya kuza kuganira n'abandi no gutanga ibitekerezo byabo, bakumva yuko bakwisanzura gusa ari uko batanze ibitekerezo byabo imbona umuntu ku wundi, ariko badafite umuntu ushobora kujya areyagisa ku byo bavuze ako kanya. Donc bahitamo interview, umujournaliste akakubaza nawe ugasubiza ibyo ushaka, ugacurika, ukagira ute, ntawe ubura kunyumuza. Naho iyo ari batatu bane bandi bari buvuge, bashobora kuvuga bati hano hari aho twabonye wari ukwiye kugorora mu bitekerezo, noneho bikamera neza kurushaho. Ndabashimiye rero abaza mu biganiro mu mpaka, cyane cyane mwebwe mukomeje kubyitangira. Ndashimira n'abakurikiye iki kiganiro cy'uyu munsi, nsaba yuko niba hari aho bifuza gutanga komanteri ku byavuzwe uyu munsi, cyangwa se niba hari aho bumva hari umwe muri twe warengereye bavuga bati ntiyarakwiye kuba yavuze gutya cyangwa gutya, bandikire Ijwi rya Rubanda, bazi uburyo bagomba kwigezaho ari ukwandika bakoresheje WhatsApp cyangwa se email adresse, noneho nabyo tukazabitangaza, tukazavuga uko abantu babonye iki kiganiro. Nagira ngo biye guhagararira ahangaha, ahubwo buri muntu yibaze aho ari, ese dukora iki ko turi kumwe n'abantu badutaba mu nama, abantu batumye twirukanka, bateye biriya bibazo byose, bagafinansa inkotanyi zica, bakagira bate, akaba ari bo banakomeza n'ubu tuvuga tuti apartheid muri ruriya Rwanda igomba gushira, igomba kuvaho abantu bose bakareshya, akaba ari bo baje imbere bavuga bati nyabuneka mudutabare, dore leta ishobora kuba itagishaka kudutonesha. Uretse ko babihereye ku ngero zitari zo, ariko bo ikigaragara nuko ikintu cyose cyatuma abatutsi batoneshwa mwa kiriya gihugu nicyo baharanira, nta nicyo bashaka batabariza. Uba rero twabivuzeho, nagira ngo niba muri bariya basinye iriya nyandiko hari benshi nge ntazi, abo nzi nashoboye kubavugaho, niba hari abandi bazi neza abandi basinye kandi bakaba bakeka yuko bashobora kuza bakisobanura, bagasobanura impamvu bakoze biriya, kuko nge ngita ubutekamutwe, hari n'abandi babyite ubuhezanguni, bakaza noneho tukabiganiraho, bakatwumvisha impamvu bumvise ari ngombwa kuvangura no kubyina, kwikiriza imbyino ya FPR imaranye imyaka 20 n'ingahe, imbyino yo kuvuga bati umuhutu n'umututsi ntibakareshye. None akaba ari byo ubu bazanye bavuga bati dore hubwo turahonyorwa, kandi tutari tubimenyereye, kandi abagomba guhonyorwa bagihari, nk'uko Diane Rwigara yabivuze. Murakoze rero mwese, ndabashimiye. Ubwo n'ugukomeza kureyagisa, nta kwicara kubitekerezaho cyambere, mukibaza abo bantu niba turi kumwe, niba tutari kumwe, magingo aya bizagenda bite kugira ngo noneho tube hamwe koko, tuvuge rumwe, bataturyarya, kuko twe twamaze kwerekana ko tutabaryarya, kuko iyo hagize umuntu uhura n'ikibazo uwo ari we wese, yaba umututsi yaba umuhutu, abahutu barahaguruka bakabyamagana, ariko bo mu gice cyabo bakumva yuko nta wahaguruka ngo yamagane, akurikirane, avuge. Reba nk'uriya Diane bakomeza kumuvuga nk'urugero ngo yarahohotewe, ariko niba hari uwabyumvise simbizi, kuva aho
Victoire Ingabire aviriye mu buroko kimwe n'abariya nyine bakamwicira umuntu umwe bakica uwa kabiri bakica uwa gatatu muri FDI. Iki byose ntabwo ndabona aho Diane afata inzira ngo aje gusura Victoire amubwira ati komera, ati birababaje, kandi yamagana avuga ati ese aba bantu barazira iki ko Dalpha ko Victoire n'ishyaka rye baharanira demokarasi normale, barazira iki? Niba hari uwabibonye yazambwira, ariko bwa bukotanyi bwo kuronda abatutsi gusa buracyabari mu maraso no mu bwonko. Birabigaragaza aho bari hose, ntabwo ari ukuvuga bari mu Rwanda gusa, ni ukuvuga aho bari hose. Ku buryo rero nge nasaba abatutsi babona yuko ibi ngibi aba basinye n'abandi batasinye, kuko hari benshi babyemera bashobora kubisinya ariko bahisemo kutabisinya. Niba babona ko biri nk'inenge, nibajya hagaragara bavuge bati iyi koko ibi ntabwo byari bikwiriye. Abatutsi nyaboneka nimuve mu kigare, nimuve mu byo murimo, muze mufatanye n'abandi, kandi ibyo muvuze mubivuge mubikuye ku mutima, kuko uburyarya ntaho buzatugeza, buzakomeza butume tugira intuza. Abantu bavuga ngo nje naboze ari kunyagirwa n'abandi akumva ko ari normale. Akenshi bavuga, iyo baca umugani baravuga ngo umugabo mbwa anyagirwa n'abandi akavuga ko yaboze, ati nje naboze. Akenshi baravuga ngo ni umugabo mbwa. Nimuhitemo rero. Murakoze cyane, Imana ikomeze ibaha umugisha. Icyo cyari igice cya gatanu ari nacyo cya nyuma cy'urubuga rwa Twese ruvuga ku ibarwa agatsiko k'abatekamutwe bibatije abacikacumu ba jenoside yakorewe abatutsi bandikiye ONU bayisaba ko ngo yatabara vuba, kandi by'umwihariko abatutsi bo mu Rwanda, ngo kuko ubu basigaye nabo bahonyorwa na leta ntutsi ya FPR Inkotanyi. Iyi ni radiyo Ijwi rya Rubanda.